Uyu munsi kuri tariki ya gatatu z'ukwezi kwa gatanu muri 2023 twasuye uruganda rutunganya umusaruro wa kawa Kabare Coffee rukorera mu kagari ka Kirehe mu mudugudu wa Rompuwe. Turagira ngo tuganire na bamwe mu bayobozi b'uru ruganda. Turi kumwe n'umuyobozi ushinzwe uruganda cyangwa umuyobozi perezida. Turi kumwe na agoronome. Turagira ngo rero mudusobanure mu ncamake dusanze hano muri mu gikorwa. Turagira ngo mugisobanurire muri make iki gikorwa kigamije iki. Twahera ku muyobozi agoronome kugira ngo dusobanurire iki gikorwa barimo n'icyo kigamije cyangwa se n'umusaruro bizatanga kugira ngo n'abantu babyumva bisobanukirwe neza. Murakoze agoronome, tuguhaye umwanya. Bo murakoze. Iki gikorwa turimo turinaza ingemwe za kawa. Turateganya gukora ingemwe 140,000 nibura kugira ngo abaturage bo muri iyi midugudu duhingamo kawa mu kagari ka Kirehe ariyo Rompuwe, Rwagatera, Matahiro na Gikombe na Gahama na Rushenyi n'igice kimwe cya Kanyirabuki kugira ngo tubone umusaruro uhagije uruganda rwa koperative. Nuko tugomba gukora amapipinyeri ndetse tukanashishikaza abahinzi gukorera kawa bongera umusaruro ku bwinshi. Murakoze agoronome, mutubwiye ko muteganya byibura kugira ingemwe zigera ku 100,000. Ese uyu mwanya mushingiye ku banyamuryango maze kugira bangana iki? Murateganya kuzajya abanyamuryango bangahe? Icyo abanyamuryango cyo ndi kumwe n'umuyobozi, njye ntago naba mbasha kumenya abanyamuryango bafite. Ndi umutekinisiye w'ubuhinzi hano muri iyi koperative. Ndi kumwe n'umuyobozi wa koperative, ubwo mugeze ku cy'abanyamuryango yaza kubasobanurira. Murakoze. Murakoze cyane. Nk'umuyobozi ushinzwe w'umutekinisiye nka agoronome, mbese ubona nk'izo mwatanze mu mwaka washize mukurikiranye, musanga abaturage baragerageje kuzishyira gushyira mu bikorwa, kuzitera zimeze neza babikurikirana? Murakoze. Ni ukuvuga ngo twateye ingemwe 180,000 umwaka ushize. Ubu ngubu byarafashe byose, abahinzi turabasura, bagerageje kugenda babishyira mu bikorwa. Iza mbere zirafashe ndetse n'izindi zitarafata neza, turizera ko iyi imvura izajya gucika zose zimaze gufata. Akaba ariyo mpamvu rero badusabye ko twabakorera izindi ngemwe nyinshi kugira ngo bihaze mu gihingwa cya kawa ndetse tubashe no kwesa imihigo. Niyo mpamvu ubona natwe turi hano muri iki gikorwa cyo kwinaza kawa, tuyinaza neza. Ndetse urabona ko iyo kawa tuyinaza tuyubitse, tuyitondetse ku murongo kugira ngo ize kumera neza, ibashe gukura neza kugira ngo buri muhinzi wese utuye muri aka kagari ka Kirehe nibura dufite umuhigo kugira ngo buri rugo ruzabe rufite ibiti nibura 200 ruhinga muri aka kagari ka Kirehe utuyemo. Yego, urakoze nyakubahwa agoronome. Mbese izo ngemwe iyo zimaze gukuramo abanyamuryango cyangwa se abaturage muzibahera ku giciro kingana iki? Ni ukuvuga ngo ingemwe ntabwo tuzigurisha, ingemwe tuzihera abaturage ku buntu, buri muturage wese bitewe n'izo yifuza, kandi tugasura n'ubutaka tukareba koko ko yateguye afite n'ubushobozi bwo kuba yazitaho. Yego, urakoze nyakubahwa agoronome, turabashimiye. Reka twakire perezida wa koperative Kabare Coffee nawe atubwire mu ncamake. Se nyakubahwa perezida, murabona uru ruganda mubere umuyobozi, ese aho rwatangiriye n'aho bigeze, murabona hari icyo byaba bimariye abaturage cyangwa n'igihugu muri rusange? Murakoze. Uru ruganda igihe twatangiriye tumaze guhingemwe abaturage zisaga 400,000, kandi izo ngemwe baraziteye ziri kwera. Tugerageza gutanga akazi mu baturage bo hafi begereye mu mbibi z'uruganda. Tumaze guha abantu ibyerekeranye na mituweli, tugatanga n'amatungo ku bayashoboye korora. N'inka hanini tujya tuzitanga mu bahinzi. Ubwo ndakeka
buri muturage wese wegereye uruganda uruganda rumufitiye akamaro doreko muri imyaka ho dushaka kugira ngo dushaka abahinzi bakiri batoya tubahe amahene mu buryo bwo kubashakira amafumbire yo kugira ngo babone uko bita kuri cya gihingwa cya kawa yego nyakwa president se kubigendanye n'imikorere n'imikoranire y'inzego z'ubuyobozi murenge akagari n'imudugudu uruganda rukoreramo mubona bimeze bite twebwe kubijyanye n'ubuyobozi turuzuzanya iyo tubabwiye ubufasha barabuduha ibikeneye gukorwa hano mu ruganda barabidukorera baduha ubufasha ndakeka kubijyanye n'ubuyobozi tubanye neza dukorana neza ibijyanye na gahunda za leta kuzitabira byose turabyitabira dukorana neza nta kibazo kubijyanye n'abanyamuryango kaya makuru muri gutanga na makuru agiye kujya ku ikoranabuhanga aho bizarebwa n'abantu batandukanye ndetse ku isi yose mbese mumaze kugera ku banyamuryango mwatangiranye abanyamuryango bangana iki ubu muri make abaturage mufite bashobora kuba bagemurira umusaruro bashobora kuba banganiye twebwe abaturage batugemurira umusaruro kuri iki gihe dutangira twatangiranye abanyamuryango batugemurira umusaruro bari 220 ariko kuri iki gihe tukimara kubona uru ruganda twahise dushiramo imbaraga zo guteresha kawa no kubaha abagoronome bakabahugura kuri iki gihe ubu tugeze ku banyamuryango batuzanira umusaruro barenga 430 yego twari turi hano kuri pepiniyeri murakoze cyane nyakubahwa perezida turabashimiye na agoronome twakwerekeza ku ruganda tukareba n'ibindi bikorwa bihari sawa turabashimiye tugeze hano ku ruganda n'ubundi turacyakomeje ikiganiro turabona hari ibikorwa bitandukanye hari amamashini hari abakozi batandukanye ese nyakubahwa perezida mwadusobanurira ku bigendanye n'imikoreshereze y'imashini cyangwa hari undi muntu wadufasha kugira ngo atubwire ikiganiro kijyanye n'iy'imashini hano dufite umutekinisiye w'imashini ariwe mukozi wayihoraho umunsi ku munsi twamubaza akadusobanurira neza iby'iyo mashini niwe ubifite mu nshingano ze murakoze cyane reka twegere umutekinisiye kugira ngo adusobanurire atwibwire yibwire n'abatwumva hanyuma tubwire n'ukuntu imirimo ayikora ku bijyanye n'iyi mashini murakoze nanjye nitwa Fabrice nije mashiniste wa koperative Kabare Coffee nkuko mubibona iyi mashini niyo itunganya igitumbwe ariwo umusaruro wa kawa imashini ni ukuvuga ngo izi ni disike niho igitumbwe kimanuka ikagitonora kigakomezamo kandi imbere iyi ni garadaje irobanura ikawa karite ya mbere n'iya kabiri ubwo iyo ibyo bivuyeho turakomeza tukamanuka tukaza hano imbere tukageraho tukusanyiriza ya makarite nk'uko mubibona hano hakabaho karite ya mbere aho tuyishyira naha karite ya kabiri nayo ikazamo hano muri kwakwinjira ya kabiri ibyo byose turakomeza iyo zimaze kugeraho turakomeza tukamanuka turakomeza tukamanuka tukaza tuza tukazironga hano uko mubibona twamara kuzironga tukazitunganya tukazijyana ku bwanikiro tukiri aho ngaho mu mategeko ya kawa ubundi iyo kugira ngo tubone umusaruro umeze neza ukeye nk'uko imashini iyo tugarutse ku mashini ruguru dusaba imashini kuyoza mu minsi 2 naho umunsi ku munsi turayihambura nk'uko muri kubibona tukayoza tukayikorera amasuku kugira ngo kawa yacu turusheho kuyibungabunga ntigire impumuro mbi murakoze ahubwo ikibazo cy'amatsiko ko mbona iyi mashini ntabwo irimo kwaka ariko se iyo yaka mukoresha iki mufite umuriro w'amashanyarazi mukoresha cyangwa mubigenza mute kugira ngo imashini yaka murakoze dukoresha moteri
nkuko mubibona iyi moteri dukoresha ni dafu niyo dukoresha kuko nta muriro w'amashanyarazi turabona kandi dukoresha dinamo nta muriro w'amashanyarazi mufite urakoze cyane turabaye gushimiye imana igumugisha katwongere tugusubize perezida yigire hano hafi kugira ngo tugire icyo tumubaza gatoya kubigendanye nuko perezida twumvise ko hano nta kintu kijyanye n'umuriro mufite se murumva mufite igitekerezo cy'uko mwasaba leta kuba yababaha umuriro w'amashanyarazi cyangwa gukoresha mazutu birahagije sawa murakoze twagerageje kwandikira karere ntikaradusubiza kugira ngo kaduhe umuriro w'amashanyarazi hanyuma iyi mashini mureba hano igerageze gukoresha tuzagura ibindi byuma bikoreshwa n'amashanyarazi n'umuriro iyi mashini turamutse tubonye umuriro iyi mashini ntinuza imashini ikoreshwa na mazitu twayikuraho twarangiza tugakoresha imashini ijyanye n'umuriro kandi akarere ntibaradusubiza muravuga ko mubonye umuriro w'amashanyarazi byaborohera kurushaho byababera byiza hanyuma tubonye umuriro w'amashanyarazi byaba byiza kuko izo twatonoraga mu isaha imwe twazitonora mu gice cy'isaha urumva ibi biratuvuna cyane kurusha ibyatworohera ni uko twahita tubona umuriro w'amashanyarazi ndakubona hano mufite abakozi benshi batandukanye nk'uko mwatangiye mubisobanura ko uruganda rufitiye umumaro abaturage hari abahabwa akazi imirimo itandukanye ese ubu mwaba mufite nk'abakozi bangana n'iki muri gukoresha muri runo ruganda murakoze hano muri uruganda dufite abakozi barenga 120 barenga 120 harimo abahungu n'abakobwa n'abakobwa bakora imirimo itandukanye nyakubahwa perezida mwaduha umwe mu bakozi bakora iyo mirimo kugira ngo tugire ibyo tumubaza katubahe umukozi umwe w'umukobwa n'umukozi w'umuhungu tubasanze hano kuri runo ruganda muri mu mirimo itandukanye mwakwibwira ababumva cyangwa babona amazina yanyu hanyuma mukababwira n'umumaro n'ibyo mukora muri runo ruganda murakoze amazina ni uwitwa perezidante nanjye ndi umukozi wo muri tabare muri uruganda bidufasha byinshi bituma tutaba ibirara ikindi nkora muri uruganda ndasotinga ndanika ndatiriya byadufashe byinshi hanyuma wenda ikindi twakubaza ese iyo mukora muri runo ruganda babahemba neza ku gihe cyangwa hari uburyo babaha amafaranga mu buryo butandukanye ntabagirira umumaro oya baduhemba neza kuko baduhembera ku kwezi n'ugize akabazo yegerwa ubishinzwe bakabikugana bakabasha kwikemurira muri make murabona uru ruganda rufitiye umumaro abaturage rufitiye umumaro abaturage n'urubyiruko muri rusange abakozi providence turagushimira ubwo namwe murakoze umukozi umwe mu bahungu nawe agusobanurire aho uru ruganda rumugejeje mu iterambere n'uburyo bakora amakazi yego mudushakire umuhungu tugusanze no muri runo ruganda hano uri mu mirimo itandukanye wakwibwira abakubona n'abakumva kugira ngo bamenye amazina yawe hanyuma ukababwira n'ibikorwa ukora muri runo ruganda n'akamaro bigufitiye iyo amazina yanjye twa Gisenyi Visiti ibikorwa dukora mu hano ni ukuronga ikawa tukayitesha igacya tukayijyana ku bitanda akamaro biza bidufitiye ni uko dukora amafaranga mukiteza imbere hanyuma urubyiruko se mwavuga iki ku bayobozi b'iyi koperative mbese mu bijyanye n'imiyoborere ko muhakorera mubona bigenda neza cyangwa mubibona mute iyi koperative dukora neza imiyoborere abayobozi nta kibazo dufitanye nabo dukora neza nta kibazo kandi twumvikana ntarengwa babahemba neza ku gihe nta kibazo mufitanye n'uruganda igihe kigira amafaranga mwayabonye muri make uruganda murarushimira ko rubafitiye umumaro
Ndabishimira rwadufashije byinshi kuba rwaraje kuko ari byinshi tugenda twungukiramo. Urakoze cyane, turagushimira. Nyakubahwa Perezida, dusoza iki kiganiro turajya mubwira abatwumva, ese hari ibyifuzo mwageza ku batwumva cyangwa se ku baba bazareba iki kiganiro? Ibyifuzo birahari. Icya mbere ni uko nk'ubu waduha umuriro, umuriro wadufasha byinshi hano, tukongera turifuza ko wadufasha gukora uriya muhanda, umuhanda uduhuza n'abahinzi, noneho ikawa zikaza zizira ku gihe n'imvura, nubwo imvura yagwa ikawa zikaza neza bitagoranye. Icyo ni cyo dusaba cy'icyifuzo muri rusange. Murasaba Leta ko byibura babafasha mukaba mwabona umuriro w'amashanyarazi, ikindi bibaye byiza bakabaha VUP bakaba babakorera umuhanda, iyi mihanda ibahuza n'abahinzi Rompuwe, Kanyiramuki, Rwagatera na Matahiro, kugira ngo abaturage babashe kubona uko bazana imisaruro yabo ku ruganda. Urakoze cyane Perezida w'uruganda, turabashimiye. Namwe turabashimiye muri rusange. Murakoze cyane.